kugira ngo uyu mugabane ukomeze kuba ufite internet. Ubu bwato butanga service y'ingenzi cyane ukurikije ingaruka z'icika rya internet umwaka ushize ubwo cable cyangwa se imigozi yo hasi mu nyanja yangirikaga. Icyo gihe abantu babarirwa muri za miliyoni kuva Lagos kugera Nairobi babuze internet. Imbuga zo kwandikirana aho zarahagaze no gukoresha za banki biranga. Ibi byashyize benshi mu bibazo. Ubwato bwitwa Léon Thévenin nibwo bwasanye imigozi yari yarangiritse. Ubu bwato bubarizwa mu nyanja hafi ku mwaro wo mu gihugu cya Ghana bumaze amezi 13 bukora aka kazi. Kubera njyewe ibihugu bikomeza kugira internet. Ibi ni bivugwa na Sheho Arense ukomoka muri Afrika y'Epfo maze imyaka irenga 10 kuri ubu bwato akora akazi ko guhuza imigozi. Ati hari intwari zirokora ubuzima, njyewe ndi intwari kuko ndokora itumanaho. Ishema n'urukundo rw'akazi bye bigaragaza uko n'abandi bakozi kuri Léon Thévenin biyumva kuri ubu bwato bw'amagorofa 8 bwuzuye urusobe rw'ibikoresho. Internet ni ihuriro rigari rihuza za serveur cyangwa se icyo wagiranye n'ububiko ugenekereje mu kinyarwanda za mudasobwa nyinshi. Kugira ngo ubashe kumva ibindi kukubwira wifashishije internet nuko nibura umwe mu migozi 600 ya fibre optique izenguruka isi wafasha amakuru cyangwa se data ukageza ku gikoresho uri kwifashisha kugira ngo wumve ibindi kukubwira. Uyu ni umunota w'ubwenge. Nyinshi muri izo serveur cyangwa se ububiko ziherereye mu bigo bibika amakuru y'ikoranabuhanga bizwi nka data centers biri hanze ya Afrika. Imigozi ya fibre optique iri hasi mu nyanja nayo ikabihuza izo data centers n'imijyi iri ku nkengero z'inyanja kuri uyu mugabane. Maze ayo makuru cyangwa se data nayo akagendera mu migozi mito kenshi ibiri hamwe ari ibiri. Iva ku mijyi iri ku myaro y'inyanja aho yerekeza imbere mu yindi mijyi n'abayituye bari ku mugabane. Igihe cyose za serveur zitari mu gihugu cyangwa se ububiko bw'amakuru butari mu gihugu uba ukeneye connection. Umugozi uva mu gihugu ujya mu kindi uhuza abakoresha internet na serveur cyangwa se ububiko bw'amakuru yabo nayo bakeneye, yaba ari ukujya kuri Facebook cyangwa se indi service ya online. Ni ibivugwa na Benjamin Smith wungirije ukuriye ubutumwa bwa Léon Thévenin. Imigozi ya fibre optique ikoze ku buryo yakora imyaka 25 itangiritse cyane. Iyo yangiritse akenshi biba biturutse ku bikorwa bya muntu. Muri rusange imigozi ntabwo ishobora gucika ubwayo kereka iri ahantu hari imiraba ikomeye cyane n'ibibuye bityaye. Ibi ni ibivugwa na Charles Hild ushinzwe gukoresha ikinyabiziga cy'ubu kizwi nka remotely operated vehicle. Ati ariko kenshi n'abantu bahagarika amato aho bidakwiye cyangwa se abarubyi rimwe na rimwe baharagata ku ndiba y'inyanja, akenshi tubona bene. Smith avuga ko n'ibiza ubwabyo bijya biteza kwangirika kw'iyi migozi cyane mu bice by'uyu mugabane bigira ikirere kibi bikabije. Atanga urugero rw'inyanja yo ku mwaro wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho uruzi rwa Kongo rwisuka mu nyanja Atlantique. Ati umukoki w'uruzi rwa Kongo aho rwisuka mu nyanja aho bagira imvura nyinshi n'inyanja iri hasi bishobora gutera imiraba yakwangiza umugozi. Kumenya bayangije nkana ni ibintu bigoye cyane, ariko abakozi ba Léon Thévenin bavuga ko ubwabo batarabona ibimenyetso nakuka by'ibikorwa nk'ibyo. Umwaka ushize imigozi 3 y'ingenzi mu nyanja itukura ariyo Seacom, AA1 ndetse na EIG yangijwe n'icyuma gifasha ubwato guhagarara ku mwaro, bihungabanya internet kuri miliyoni z'abayikoresha muri Afrika y'Uburasirazuba harimo Kenya, Tanzania, Uganda na Mozambique. Hashize ukwezi ibyo bibaye, mu kwezi kwa gatatu umwaka wa 2024 habaye ukundi kwangirika ku migozi ya WAX, AC, SAT *3 ndetse na Main 1 hari ku mwaro wo kuri Afrika y'Uburengerazuba, bitera gucika kwa internet mu bihugu nka Nigeria, Ghana, Côte d'Ivoire ndetse na Liberia. Ikintu cyose cyasabaga internet cyarazahaye mu gihe ibikorwa byo gusana iyo migozi byafashe ibyumweru. Mu kwezi kwa gatanu habaye akandi kaga. Imigozi ya Seacom na ESE yarangiritse ku mwaro wa Afrika y'Epfo, bihungabanya internet mu bihugu byo mu majyepfo ya Afrika. Uko kwangirika kubonwa iyo bapimye urugero rw'amashanyarazi n'imbaraga za signal zigera mu migozi. Loïc Wallerand uyu akaba ari ukuriye ubutumwa bw'ubu bwato ati umugozi ushobora kuba ufite volts 3000 maze ukajya kubona ukabona urimo volts 50 gusa. Ibi bikaba bihita bitubwira ko hari ikibazo.